Jinza kuri mwese mukurikiye BTN TV uyu numwanya makuru mukinyarwanda agiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge ruzatangira kuburanisha ifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo rya Jean Bosco Harerimana wahoze ari umuyobozi mukuru w'ikigo gishinzwe amakoperative mu Rwanda naho mu karere ka Gasabo umurenge wa Gisozi abaturage baratabaza ngo nyuma y'umwanda ukabije kugaragara muri ako gace turaza kwerekeza no hanze y'u Rwanda aho umuyobozi w'ingabo zirwanira mu mazi z'Uburusiya zikorera ku nyanja y'umukara akantu umuyobozi w'igisirikare cyo mu mazi cy'Uburusiya yagaragaye mu nama kuri wa kabiri nyuma yaho bavuze ko yitabye Imana Ikaze makuru yacu ku buryo burambuye mugiye kugezwaho nanjye Marie Parnier urumfatanyije na Yves Iradukunda ndetse na Ferdinand bagiye kumfasha ku buhanga bw'ibyuma bitso ko amakuru ashobora kugisanga ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo Facebook ndetse na YouTube makuru yacu ku buryo burambuye reka tuyahere kuri inkuru aho urukiko rw'ibanze Kwa Nyarugenge ruzatangira kuburanisha ifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo rya Jean Bosco Harerimana wahoze ari umuyobozi mukuru w'ikigo gishinzwe amakoperative aho Profeseri Harerimana Jean Bosco yatawe muri yombi akekwaho ibyaha birimo gutanga nabi amasoko ya leta no gukoresha nawo umutungo ufitiye rubanda akamaro nibwo yatangaje ko uyu mugabo yafashwe ashingiye ku iperereza rimaze iminsi rimukoraho mfitanye isano n'ibyaha bikekwa ko yahoze ibyo yakoze igihe yari umuyobozi icyo kigo gishinzwe amakoperative amakuru hari rero avuga ko uyu mugabo azatangira kuburanishwa ku munsi w'ejo tariki ya 27 nzeri ya 23 aho rero iki cyaha kiramutse kimuhamwe ya cyo gutanga amasoko mu buryo bunyuranyije n'amategeko ashobora guhanishwa igifungo kiri hagati y'imyaka 5 n'imyaka 7 n'ihazabwe amafaranga y'u Rwanda ari hagati ya miliyoni 2 na miliyoni 5 z'amafaranga y'u Rwanda icyaha cyo gukoresha nawo umutungo ufitiye rubanda kamaro nashyira mu seki muhamye yahanishwa igihano kiri hagati y'imyaka 5 n'irindwi n'ihazabwe amafaranga ari hagati ya miliyoni 3 n'5 z'amafaranga y'u Rwanda Amakuru yacu tukomereze mu karere ka Gasabo umurenge wa Gisozi aho abaturage bahatuye bavuga ko hagaragara umwanda ukabije bimwe bishobora kuzabatera uburwayi bugiye butandukanye Remy Ngabonziza ni mu karere ka Gasabo mu murenge wa Gisozi mu kagari ka Ruhango mu mudugudu wa Kanyinyi nibwo bamwe mu baturage bahatuye banze ko amajwi yabo ndetse n'amashusho bijya hagaragara badutangarije yuko akabari ku witwa Akimana Fideli kabarembeje biturutse ku mwandu ukabije aka kabari gafite ndetse hakiyongeramo yuko n'abakanyweramo bihagarika mu nzira nkuko byaje kwemezwa na nyira aka kabari Fideli nawe agahamya ibyo uyu mwanda nake mu kibazo cyaje gihari nasanze hari umwanda hari inkari ngiye nshira ako kunyareramo kugira ngo utubare twa haruguru nange byose dufate za nkari nizimanukira abaturage urebye nawe wahageze urebye numva ninjoro abantu banwe haruguru nka saa sita cyangwa saa saba za ninjoro yagiye bamanuka kuko hano hamaze igihe adakora hafunze nta muntu urakodesha noneho kuko babona abantu bameze nkago byore bakaza bakajya inyuma bakanyara naho si bakajya no mu cyobanga bakanyara akaza umwanda akabari kanje bihagarika hano niwo nubakiye Ni mu gihe ubwo twateguraga inkuru turi muri aka gace haje kuza umwe mu bagore bivugwa yuko ngo ari mu nzego z'ubuyobozi maze atwuka inabatubwira ko ibi tutakagombye kuba tugaragaza aba baturage bakomeje kwihagarika muri iyi nzira ngo ahubwo abaturage bafite ibibazo bigiye bitandukanye birimo gusenyerwa n'ubuyobozi ngo twakagombye kuba ibyo tuvuga tukareka kugaragaza ibyo uyu mwanda ukabije ugaragara muri aka gace muri gupaparaza kugira ngo bakunde basengera abantu utemize inyungu bagusenye urazifite narazijya gushyira kuri sosiyete hari ikindi maze bituma tuvugana n'umunyababanga nshingabikorwa w'umurenge wa Gisozi ariwe Musasanguye Providence adutangariza nayo ko iby'iki kibazo atarabiza agiye kuba yagikurikirana mu magambo yo ku murongo wa telefone agira ati
ikibazo cy'umwanda ukabije ntago ari bwo bwa mbere kigaragaye muri aka kagari ka Ruhango, dore ko bamwe mu bahatuye bahora bavuga ko gitizwa umurindi na bamwe mu buyobozi b'inzego z'ibanze, akaba ariho basaba ko hakagombye kubagira igikorwa kugira ngo uyu mwanda ukabije ushobore kuba warandurwa. Remi Ngabonziza, BTN TV mu karere ka Gasabo mu murenge wa Gisozi mu kagari ka Ruhango. Umenyereye makuru yacu kwisesa kuri nibyo twagezeho mwe byaranze uyu munsi mu mateka. Uyu munsi akaba itariki 26 Nzeri, akaba ari umunsi wa 269, akaba habura iminsi 26 kugira ngo uyu mwaka wa 2023 ube wagera ku musozo. Bimwe byaranze uyu munsi mu mateka, mwaka 1943 hatuye Papa Celestin wa kabiri, naho mwaka 1815 hashinzwe ihuriro ryiswe Saint Alliance, ryarigizwe n'Ubwongereza, Ufaransa ndetse n'Uburusiya. Mu mwaka 1977 Nouvelle-Zélande yabaye igihugu kigengwa n'Abongereza. Mwaka 1940 hasinywa amasezerano y'ubufatanye hagati ya Lomberde ndetse na Tokyo. Muri 2002 muri Senegal ubwato bwararuhamye bwa Jola buhitana abantu basaga 1863. Reka amakuru yacu tuyakomereze ku manuka yabaye mu rukerera rwo kuri uyu wa 2023, ugatuma iyi manuka ikaza gutuma imihanda Rwamagana ndetse na Kigali biba bifunze. Reka byinshi kuri inkuru tubaze mugenzi wacu Ndahiro Valence Papi. Byanga byakunda ukuntu twabonye iriya kamyo yaguye pe, ntago habura nk'umuntu hatakariza ubuzima by'umwihariko nk'uwari utwaye ikamyo, turabona atarokotse pe. Niba hari undi bari kumwe nawe turabona, niba yaba yanarokotse yaba yagize ikibazo gikomeye. Iyi mpanuka yabaye mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri tariki 26 Nzeri 2023, ubwo yari igeze mu kagari ka Nyagahinga mu murenge wa Rusororo ngo idepoasa indi modoka ihita ihubirana na Hilux irayisekura. Iyi kamyo yari yikoreye gaze ibirinduka mu muhanda rwagati, ibyerekezo byombi by'umuhanda bihita bifunga. Ubwo tuvugana ku murongo wa telefone n'umuvugizi wa polisi ishami rishinzwe umutekano wo mu muhanda SSP Irere Irene, yadutangarije ko nta muntu n'umwe wigeze aburira ubuzima muri iyi mpanuka, ariko abayikomerekeyemo uko ari bane, bamwe bajyanywe ku bitaro bya Masaka abandi bakajyanwa mu bitaro byitiriwe Umwami Faisal. Tugeze aho bita mu rya Rubaga idepasa indi kamyo yari iri imbere, idepashije ihita igonga Hilux babisikanaga. Nuko byagenze urebye. Abakomeretsemo ni bangahe? Bakomeretse ikamyo yari irimo babiri, Hilux yari irimo babiri, ubwo nabo bakomeretse. Ubwo twageraga habereye impanuka ku isaha 5:35 z'amanywa, basanze uyu muhanda ugifunze, iyi kamyo ikigaramye mu muhanda, umunuko wa gaz ari wose, icyoba ku baturage ari cyose, dore ko umurinzi bwari bwakajijwe. Polisi yasakaye mu baturage babuza kwegeraho iyi mpanuka yabereye. Bamwe mu bemeye kuganira natwe bavuga ko bari basanzwe bakora akazi ko gucuruza amayinite, badutangarije ko bafite impungenge ngo kuko umugizi wa nabi ashobora kurasa umwambi w'ikibiriti agasozi kose kagahita kibasirwa n'inkongi. Iyi mpanuka yabaye mu masaha ashyira 3:30 gukomeza, ubwo twagiye kubona tubona natwe ibindi byabaye. Impungenge zo turazifite, ahubwo ubuyobozi ni budufashe turebe uko byagenda. Natwe impungenge turazifite nyinshi cyane, ndetse impungenge dufite ni uko iyi gazi ishobora guturika nyine, yashobora kugira nk'umugezi wa nabi ushobora nko kuba yarasa umwambi cyangwa se n'ikindi kintu, tukaba twagira impanuka natwe tukabigenderamo kuko dufite impungenge cyane. Ariko polisi yatabariye? Polisi yahise ihagera nka nyuma y'iminota 3 yonyine, nayo sinzi niba yanagezemo. Nanjye niko mbyumva koko, impungenge yo ntago yabura, impungenge ntago yabura yuko hashobora kuza umugira nabi akaba yateretse kano gasozi.
byanga byakunda ukuntu twabonye iri akamyo yaguye pe nago habura nk'umuntu hatakariza ubuzima by'umwihariko nk'uwari utwaye ikamyo turabona atarokotse pe niba hari undi bari bari kumwe nawe turabona niba yaba yanarokotse yaba yagize ikibazo gikomeye twabonye ari ibintu biteye ubwoba cyane nubwo abaturage ubwoba bwari bwose hari hari ikamyo ebyiri za polisi ishami rishinzwe guhosha inkongi nk'abari biteguye gukora ubutabazi bwihuse igihe icyo ari cyo cyose haba inkongi mu buryo butunguranye ubwo twakubukaga ha ku isaa 5:56 hari hamaze kugera indi modoka y'ikamyo yagenewe gupakira iyi gaze kugira ngo ibe yabidurirwamo gaze yari isigaye muri iyi kamyo yari yamaze gushinga ubwamene ubundi hagashakwa breakdown ikaba yayegura uyu muhanda ukongera kuba nyabagendwa impanuka nk'izi zikomeje kuba mu bice bitandukanye ndetse zikanahitana ubuzima bw'abantu mu gihe hakiri ubukangurambaga bwa polisi bwahariwe gahunda ya gerayo amahoro ari naho bigisha abatwara ibinyabiziga kubahiriza amategeko y'umuhanda kuringaniza umuvuduko w'ibinyabiziga nka kimwe mu byagabanya impanuka nubwo usanga bamwe mu batwara ibinyabiziga ibi babifata nka ntibindeba BTN TV mu murenge wa Rusororo mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence papi ikamba shimi mwese mwe mukurikira makuru ya BTN TV nshimira cyane Ivenetse na Ferdinand bari kumfasha ku buhanga bw'ibyuma naho njyewe ndi Maripa niyo nkuru mukomeze kunogerwa n'ibiganiro byose BTN TV iba yabateguriye.